Nanone ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Imana ihabwe icyubahiro kandi ishyirwe hejuru. Amen. Ubushize turi hano narimo kubwiriza ku kintu bita umuhamagaro cyangwa se yerekwa. Ntabwo ushobora kwerekwa utazi gusenga. Kindi kandi gusenga bizana iyerekwa. Gusenga ni bimwe, iyerekwa ni ikintu kirerwa no gusenga. Sizo nabwiye abanzi biyerekwa. Babwira uburyo iyerekwa abanzi barwanya iyerekwa bakubuza kugira ngo iyerekwa utazagira ejo hazaza heza. Yego. Uyu munsi rero ndashaka subukura ijambo navuze iyerekwa, ariko nshaka guhagarika iyerekwa hejuru yo gusenga. Iyo iteka utazi gusenga, iyerekwa ryawe ntirivomererwa kandi ntabwo warisoza. Tuta gusenga ni ikintu abantu b'Imana batakaje. Abantu bashobora kubwiriza, bashobora kwitanga, bashobora gukora imirimo myinshi itandukanye mu rusengero, ariko wavuga gusenga bagacika intege. Iyo tuvuga gusenga iteka tuba twigisha gufata igihe, kugira umwanya, ugahagarara imbere y'Imana, ukihuza n'Imana mu nzira yo gusenga. Gusenga ni bimwe mu bintu gishobora kubohora inzira zawe, imigambi yawe. Gusenga biguhuza n'Imana, gusenga bibagarira iyerekwa ryawe cyangwa rikabagarira umurimo ukora cyangwa ejo hazaza hawe. Haleluya. Amen. Iyo mvuga gusenga birategura. Gusenga no gutegura ibitego. Gusenga gutegura imitego. Muri make gusenga ni nko kugira bonomo. Gusenga ikindi urugero rumwe, gusenga ni nko kurya. Ibyo kurya turya uyu munsi ntabwo ari byo tuma tubaho uyu munsi. Ibyo turya uyu munsi biduha kuzaba ejo hazaza. Iyo mvuga gusenga ndagira ngo sobanure gace ko tuda gusenga. Gusenga ni ikintu kikubaka ejo hazaza, kiguhagarika ejo hazaza, gitsinda babisha ejo hazaza, kiguha ubuzima bw'ejo hazaza. Haleluya. Amen. Reka dusome igitabo cy'Abalewi ibice 25 tuvuge ku kintu cyo gusenga. Ubwanjye nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu. Uwiteka abwira Musa ngo ubwanjye nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu no ku muryango we, mukurane mu bwoko bwabo, n'abamukurikiza gusambana, basambanisha gusenga mureki. Iyo Bibiliya ivuga gusenga, abagabo Uwiteka yabwiraga Musa yuko abantu basambanisha gusenga ibigirwamana. Mana ngo abantu basambanisha gusenga ibigirwamana kandi Imana iriho, Uwiteka azabahoza igitsure. Mana ngo nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muryango, nzahoza igitsure cyanjye ku rubyaro rwe, mbaziza gusenga ibigirwamana no kubipfukamira. Nta kintu ushobora gukura igitsuri ku muryango cyeka imbaraga zo gusenga. Haleluya. Amen. Gusenga nicyo kintu gikura igitsuri cy'Imana ku muryango. Gusenga byunga umuntu n'Imana. Gusenga bizanira imbabazi z'Imana ku buzima bwawe. Gusenga bizituma ubuzima bwawe buhura n'ubushake bw'Imana. Gusenga kuzana imbabazi z'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. Iteka ryose ufite igihe cyo gusenga, ufite igihe cyo guhura n'Imana. Igihe cyose uzamara upfukamye usenga, kizaguha iminsi yo kumara ufite netiwaka yawe n'Imana. Reka tugende muri Bibiliya twumve. Aba bantu Uwiteka yihanizaga Musa abwira ko abantu bareka gusenga ibigirwamana, ndetse Uwiteka avuga ngo ni ugusambana. Iyo usenga ibindi bigirwamana hari Imana, ubusambana. Iyo ugiye mu bindi bigirwamana uzi ko hari Imana, ufatanije Imana yawe n'ibindi bintu bitariyo. Bibiliya ibyita gusambanisha gusenga mureki. Iyo usenga ibigirwamana, ubusambana. Iyo wirigiye ibindi bitari Imana, ubusambana. Uwiteka abwira Mose ngo nzahoza igitsure cyanjye. Bene data banyumva n'abazanyumva ejo hazaza. Ndagira ngo nta kintu gishobora gukura igitsure ku buzima bwawe, nta kintu gishobora gukura igitsure ku muryango wawe, nta kintu gishobora gukura igitsure ku kazi kawe, nta kintu gishobora gukura igitsure kuri business yawe keretse imbaraga z'amasengesho. Amen. Umuntu wese uzapfukama agasenga, amasengesho kuri igitsure ku muryango, amasengesho kuri igitsure kuri business yawe, amasengesho yirukana buri imbaraga zose mbi, agahindura amateka yose y'ubuzima bwawe. Aya magambo ndashaka kuvuga mu bugufi kandi nkayavuga mu bugari. Dusoma ibyakozwe n'intumwa,
ibice bitatu uhereye ku murongo wa mbere. Iyo tuvuga gusenga iteka bene data, gusenga ni ikintu gitegura. Gusenga ntabwo ari ikintu gikorwa mu kavuyo. Gusenga ni ikintu utekerezaho, ukagitekerezaho n'impamvu zacyo, ukaziha umwanya n'igihe ugasenga. Iyo usenga iteka ryose wabiteguye, bigira gahunda kandi bizihesha umugisha ugiye gukora. Ibyakozwe n'intumwa, soma. Petero na Yohana bakiriza ikirema ku irembo ry'urusengero. Petero na Yohana bakiriza ikirema ku irembo ry'urusengero. Nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero. Mu gihe cyo gusenga. Mu gihe cyo gusenga. Uzamurijwe. Mu gihe cyo gusenga. Niba hari ikintu gitakaye muri iki kinyejana, abantu batakaje cyo gusenga. Umuntu ashobora kumara umwanya muri WhatsApp. Umuntu ashobora kumara umwanya muri message z'abantu. Umuntu ashobora kumara umwanya mu kintu runaka. Ariko bene data reka mabwire, abantu batakaje isaha yo gusenga. Igihe cyo gusenga kiratakaye. Abantu bafite umwanya wo kujya mu mahoteli, abantu bafite umwanya wo kwakira inshuti zabo, abantu bafite umwanya wo gukora za anniversaire nazo nziza ndazemera. Ariko niba hari ikintu abantu batakaje muri iki gihe, batakaje igihe cyo gusenga. Igihe cyo gusenga ni igihe kigira akamaro. Bibiliya ivuga ngo Petero na Yohana bari bafite igihe, mu mirimo yabo bari bafite isaha yo gusenga. Iyi saha yanamenyerwa. Bene data reka babwire ikintu kimeze gitya. Niba muzi ikintu Imana yubaha, Imana yubaha igihe. Igihe cyose ushizeho igihe, wemeranije n'umutima wawe, wemeranije n'ibitekerezo byawe, wemeranije n'ubwenge bwawe, guti iyi ni isaha yagiye gusenga. Uwiteka arayemera kandi akayicara. Petero na Yohana bari bafite isaha yo gusenga, cyari igihe cyabo. Niyo byagendaga bite, byari igihe biyemeje bagatakaza ibindi bintu, ariko isaha yo gusenga ntibayitakazaga. Amen. Bibiliya ivuga ngo isaha yo gusenga igeze barazamuka. Imana ibakoresha kuko bafite igihe. Reka kugira ijambo rushaka kunyumviriza. Ntabwo Imana ishobora kugukoresha igihe cyose udafite igihe cyo gusenga. Gusenga bizana imbaraga, gusenga bikuzanira umwuka wera. Ntabwo umuntu ashobora gusengera umuntu ngo akire indwara adafite umwuka wera. Umwuka wera ntukiza indwara. Umwuka wera ntashobora kuza ku buzima bwawe utazi gusenga. Umwuka wera ntashobora kuza utazi gusenga. Umwuka wera n'utuyobora mu gusenga. Umwuka wera n'udukoresha mu gusenga. Ndasaba ubunyumva mwene data turi hamwe, iga gusenga. Twari isaha yo gusenga. Gira umwanya wo gusenga. Witakaza isaha yo gusenga. Witakaza igihe icyo ari cyo cyose wagitakaza, ariko ugasigarana igihe cyo gusenga. Amen. Watakaza igihe. Reka nongere kugira ijambo. Bene data reka babwire ijambo. Niba hari ikintu nongere subiremo abantu batakaje, ni igihe cyo gusenga. Umuntu ashobora kubwiriza nk'uko mvuga, akavuga amasaha abiri atakaje, ariko wamutu dusenge akayonga nk'isabune iri mu mazi, agatangira afite ijwi hejuru, agasoza mu minota 3 asubira hasi. Gusenga bivuga kuva hasi ujya hejuru. Hallelujah. Cyakabiri, ndaza kubwira ingingo zikomeye muri iri jambo. Ikintu bita gusenga. Oh haleluya. Amen. Gusenga nibyo bintu byonyine bigira imbaraga zidakomwa imbere. Umuntu usenga agira ijwi ridakomwa imbere. Umuntu usenga agira ijwi rigera kure. Zo ni ingingo zo gusenga. Icya gatatu gikomeye, umuntu usenga niwe muntu wenyine ku isi ijwi rye rigera kure hashoboka. Ndasubiramo ibi bintu. Gusa umuntu usenga, ijambo bita gusenga, niwe muntu wa mbere uvuga ijwi rikagera kure. Icyaga umuntu usenga niwe muntu wenyine ugira ijwi ridakomwa imbere, ridatangirwa. Icya gatatu, umuntu usenga niwe muntu wa mbere ku isi ugira ijwi rikunzwe. Ushobora guhagarara hano ukabwiriza nk'uko mbwiriza, bikagarukira aho turi hano mu rusengero. Ariko umuntu usenga ahagarara ahangaha agasengera umuntu uri muri Amerika, ijwi rigaca mu kirere rikagera muri Amerika. Umuntu ashobora kugusengera uri gukuzura umwuka we. Umuntu ashobora kugusengera ugakira indwara. Nabazemo hano umuntu asengera kuri telefone aratwita agira indara bya. Gusenga, umuntu usenga niwe muntu wenyine ugira ijwi
ko imbere rigera ahantu hose hashoboka. Imbaraga zo gusenga nizo zonyine zakubashisha kugera ku ntego y'ibyakunaniye. Mbese hari aho utari wagera umaze iminsi urwana byo muhagere, ndagusubizamo imbaraga. Twara igihe cyo gusenga, ntabwo tuza ngo senga, twara igihe. Fata umwanya, wemeza umutima wawe n'ibitekerezo byawe, ufata igihe utwara umwanya wo gusenga. Bitandukanye no kwiriza ubusa. Ndajya kujya gusenga gutandukanye no kwiriza ubusa. Kwiriza ubusa, umuntu ashobora kwiriza ubusa utanyoye ukamara iminsi 3 cyangwa ibyo ndabyemera nanjye ndabikora, ariko umuntu yagore gusenga ukananira. Iyo tuvuga gusenga, turavuga gusenga bya bindi Yesu yavuze ari mu ishyamba rya Getsemani ari kumwe n'abigishwa be. Yamaze iminsi 40 atarya atanywa. Bibiliya imbwira ngo ageze iyo mu rugo ngo araba umutima urananiwe, ariko umutima urabyemera, ariko umubiri ufite intege nke. Aragenda abwira Petero na Yohana araba muze tujye gusenga. Haleluya. Ijambo Yesu yavuze nta kinanirana hariho gusenga no kwiriza ubusa. Gusenga bitandukanye no kwiriza ubusa. Ndashaka gusobanura ikintu bita gusenga, ntabwo nsobanura kwiriza ubusa, ndavuga gusenga. Gusenga ntabwo mvuga gusenga ko kwiriza ubusa, ndavuga gusenga gusa. Ijambo bita gusenga, ugahaguruka wari wanyoye, ugahaguruka kubera igihe cyawe, ukazamura ugasenga, nibura ugafata amasaha 3 usenga. Fata igihe cyo gusenga, umara amasaha gusenga. Fata igihe cyo gusenga, ufata isaha imwe usenga. Uhamagara Imana, uhamagara umwuka we, wihane, wiyeze, ushimire. Bene data ndavuga gusenga. Ntugatekereze gusenga kuko wagize ibyago. Ntugatekereze gusenga kuko byakunaniye. Gusenga ubihindura ubuzima bwawe. Mwese muri abantu bakuru. Iyo umuntu aguhamagara agize ibyago, yabatari mu byago ntakuvugishe wakwishima. Ntabwo dukwiye gusenga Imana kuko twahuye n'akaga. Ntabwo dukwiye gusenga Imana ko tuyitabaza ku bibazo byatubaze birebire. Gusenga mureka tubigire ubuzima. Haba imvura igwa, haba itagwa, haba urwaye, haba uri muzima, haba hari intambara zaba zidahari. Haleluya. Gira umutima wo gusenga. Egera Imana usenge, haguruka usenge. Fata igihe cyo gusenga, gira umwanya wo gusenga. Ubuzima bwawe bumenye, ubuzima bwawe bwite ku gihe cyo gusenga. Iminsi yawe izwi yo gusenga, amasaha abazwi ko yo gusenga. Fata igihe cyo gusenga, usabane n'Imana. Fata igihe cyo gusenga, wumve icyo Imana ivuga ku buzima bwawe. Fata igihe cyo gusenga. Mbese mwene data, urashaka Imana igukoresha? Fata igihe cyo gusenga. Urashaka Imana ikorana nawe? Fata igihe cyo gusenga. Urashaka Imana ivuga ku mwuka wayo akakuyobora? Fata igihe cyo gusenga. Urashaka gusabana n'umwuka wera? Fata igihe cyo gusenga. Urashaka ko abanzi bagushaka bakakubura? Fata igihe cyo gusenga. Urashaka ko Imana iguhisha babisha? Fata igihe cyo gusenga. Urashaka gukoreshwa n'Imana? Fata igihe cyo gusenga. Niba hari ibintu ndabonye mu mbaraga zo gusenga, iyo usenga iteka Imana yagukoresha. Iyo usenga iteka Imana ivugana nawe. Iyo usenga iteka Imana ihindura situasiyo z'ubuzima bwawe. Iyo usenga iteka umuntu aragushaka akakubura. Iyo usenga hari imbaraga zigushaka zikakubura. Iyo usenga hari aho wimuka, hari aho ugera. Wijya gusenga, usenga icyo gusenga mu mbaraga z'umwuka wera, uzabona Imana ihagararanye nawe. Amen. Muri iki gihe turimo hari abantu bavuga ko bakorera Imana, nanjye ndabyemera. Hari abakozi b'Imana, hari n'abantu bakoreshwa n'Imana. Tuza gukoreshwa n'Imana bisaba umuntu usenga. Reka nsome icyanditswe byakozwe n'intumwa 16 25 byakozwe n'intumwa. ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga. Baririmbira Imana. Izindi mbohe zirabuka. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi. Imfatiro z'inzu ziranyeganyega. Inzugi zose zirakinguka. Iminyururu ya Bibiliya ivuga ngo nta kinanirana no gusenga no kwiriza ubusa. Pawulo na Sila barafashe bashyira mu nzu y'imbohe. Bari bari mu bice, babisezeranye ko bazabica. Bibiliya ivuga ngo bafata umwanya wo gusenga. Pawulo na Sila barasenga, barangije baririmba Imana. Bari bafashe igihe cyo gusenga, imbaraga z'Imana ziramanuka. Bibiliya ivuga ngo izindi mbohe zirabyumva. Mwene data urashaka ko imbohe zikumva?
urashaka ko imbahe zikumenya, urashaka ko imfatiro z'inzu zinyeganyega, hari imfatiro ushaka ko zisenywa, hari imfatiro ushaka ko zivaho, hari imfatiro zubatswe na basogokuru tudashaka, hari imfatiro zikuremereye, hari urukiramende udashobora kurenga, hari imfatiro zubatse urukiramende ku buzima bwawe udashobora kurenga. Ene data unaniwe igihe kinini. Pawulo na Sila bagiye mu nzu y'imbohe barasenga, basenze mu imbohe ziramwumva, izindi mbohe zibashuye nabo ziramwumva, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zirakinguka. Mwene data turi kumwe, uragira ngo inzugi zikinguke, iga gusenga. Bibiliya ivuga aha ntabwo biri tubwira ko birije ubusa, barasenga n'izindi mbohe zirabyumva, barasenga inzugi zirakinguka, barasenga imfatiro zubatswe ziranyeganyega. Yo haleluya. Hari imfatiro zigomba kunyeganyega. Niwega gusenga imfatiro zizanyeganyega, niwega gusenga izindi mbohe zizabyumva, niwega gusenga inzugi zakinguka, niwega gusenga izo mfatiro zubatswe n'abandi batari wowe, izo mfatiro zikuremereye, izo mfatiro zituma utagera ku ntego, izo mfatiro zituma utagera ku mugambi wawe, izo mfatiro zikunda gusohoza iyerekwa ryawe, izo mfatiro zubatswe n'abagizi ba nabi, niwega gusenga ziranyeganyega, niwega gusenga zirasenyuka, niwega gusenga ziravaho kubera imbaraga zo gusenga. Amen. Oh haleluya. Gusenga niba hari imbaraga zitangaza ubuzima bwanjye n'imbaraga zo gusenga, niba hari ikintu mbonye muri ubuzima mu myaka maze nkorera Imana nabonye gihindura amateka y'ubuzima bw'umuntu, ni ugusenga. Gusenga bikizira hitari, gusenga birema ikitaboneka kikaboneka, gusenga ni ibintu bidakomwa imbere, gusenga ni ibintu bitagarurwa n'umuntu uwo ari we wese, gusenga ni ukubaka urufatiro rubeshaho ubuzima bwawe bwa none n'ubw'igihe kizaza. Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo iguhagurutse wijya gusenga, shiraho igihe bana akajagari mu bwonko bwawe, gira igihe cyawe bwite, iga gusenga, shaka uburyo wakiga gusenga, shiraho igihe cyo gusenga, senga udasiba, senga udacogora, senga udacika intege, Imana izahagarara nawe. Bana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo hamwe n'Umwuka Wera akwigisha gusenga no gushaka Imana mu gihe cya none no mu gihe kizaza, mu izina rya Yesu. Amen.